gahunda igiye gukobwa nawe agiye guhabwa impano. Uyu mubyeyi wabyaye umugeni bamushimira bati mumuha amashyi. Mano nziza cyane mubaha amashyi barakoze. Harakurikiraho papa w'umukobwa nawe yegere hino, nawe hari impano yagenewe nawe bayimushyikirize. Papa uyu ni umusaza wabyaye uyu mugeni nawe baratinka umukobwa. None ndoye no kumudushyingira, reka bamuhe impano bamugeneye. Barimo ayimushyikiriza arimo ayakira. Mwabampera amashyi barakoze. Akotero bamugeneye n'inkoni nabyo reka babimugatirize. Murabona uburyo umukwe yambitse sebukwe ingofero amushimira. Araberewe cyane rwose. Hari n'inkoni ya mugeni ati nabonye inaha hakunda kugwa imvura haranyerera, waza uyicyumba. Se w'umuhungu nawe wabuze yewe unamure. Reka nabo bamuhereze impano bamugeneye. Nawe yakira impano ahawe n'umugeni we ayabafitashe ati nuko mubyeyi warakoze. N'inkoni umuntu w'umusaza utangiye kugira imbaraga nke, nawe n'uburyo aberewe cyane. Wagira ngo wajoze ikote niwe wakoze n'ingofero ahari. Hari reka muramukazi we yigire hino nawe bamuhe impano bamugeneye. Murirwa. Murirwa murabona impano bamuhe. Noneho dore fina akurikiyeho nka sita we impano barayimushyikirije. Nabo mubampera amashyi barakoze. Hari undi nanone sita we witwa Oliva nawe yakwegera hino nayo. Mumumpera amashyi murakoze.